twari bangahera yari Edison Efrayimu Rushema Edison ibindi yitwaga Sebwarara Rushema Efrayimu ihene zacu n'ibiti byo mu ishyamba biri hafa aho biri hafa aho twari turi hagati yabyo kandi ndakibuka ukuntu hari ituze ntabwo bizamva mu mutwe naho naherewe ikintu naho naherewe impano karemano natagire ku ndirimbo ivuga ngo nyobora inzira ngira ngo hari n'inko muri 77 nyobora inzira izangeza mu rurembo rw'ijuru Siyoni niho abatangiye urugendo bazahererwayo gakondo agiye kuza kwimvura imambu kano imvurizagwa ibimenyetso byerekana ko yakuze muzehe Pastor Rushema abenshi bakumenye muri korari yitwa Hoziana. Muri korari Hoziana wageze mu gute? Aha. hanyuma rero jyewe ubundi maze gukizwa byuzuye neza nibwo nabatijwe muri 78. Nyuma naje kubwiriza ubutumwa abasore bari bafite orchestre yitwa Kimisagara. Kimisagara jazz. Mu Rwanda hari ama orchestre ngira ngo ane orchestre yasaga naho ari orchestre ya leta yitwaga Les Impara Impara. Impara. Hari ndi yitwa Referos. Hari ndi Zare Citadel. Les Citadel za bangabo banarimbaga neza abasore bato. Hari ndi niyo yitwa Kimisagara. Kuko iyo bajyaga muri ma competition niyo rwose yarahitingaga uru rusengero rwa hano bugakinjiro rufite ukuntu rwa dusakaye gutya byari ibintu ni rwo rwa mbere rwa dusakaye ko nkuko mu Rwanda no mu mujyi wa Kigali hose uru rusengero bate rumwe rwubatswe na wa muzungu uhagaze hejuru ni wo barusakaraga arya ibigori byokeje ni yego bate tuzaza ku cyumweru hageze uwo Paul n'undi witwa Karekezi Emmanuel n'undi witwa Jumayine mukuru wa Paul na Moshi urabazi na n'undi witwa Matayo hanyuma rero abo basore baje Paul Jumayine Moshi Matayo na Karekezi uko bose bari bagize iyo orchestre hari muhe mwaka muri 78 umwaka urangira ubu mwari mufite nk'imyaka ingahe ugereranyije nari mfite nari muto yari mfite imyaka 20 nabo bari mu kigero cyanjye keretse uwo Jumayine mu minsi ishize aherutse no kwitaba Imana nta byaha nakoze by'abana batoye by'urubyiruko ya pe kandi sinavuga ibinyoma nta sinanyoye itabi sinanyoye inzoga sinanyoye oya itabi nigeze gutumuraho numva ari ibintu bibi ndazengerezwa hari n'undi we wantanze gukizwa mbere yanjye witwa Ngendahayo Bernard n'umugabo n'igihe ko kubumwizerwa kubera ko afite impano mpora nifuza sinzi impamvu ntayigira ariko ni umukiranutsi witonda icyampa kwitonda nka Bernard hari n'abandi hariyo nahimbye ivuga ngo uraho wa mugabo we ese nyaguhimbazwa mbese amaboko yawe ari hehe uraho wa mugabo we uraho wa mugabo we senyaguhimbazwa mbese amaboko yawe ari hehe reka rero ku cyumweru tuzajyana yo ngeze mu ari ubwa mbere winjiye ari ubwa mbere ninjiyeyo ahantu hitwa ku Gasave mu rusengero
kwari urusengero rw'ibyondo ni muhe mwaka muri 1976 1976 nko mu kwezi kwa gatandatu cyangwa kwa karindwi nta mvura yari iriho mpasanga umugabo w'ikirere umugabo witwa Herman Ruvuzadeko niwe wari uyoboye iteraniro ndetse hari na korali irimo abaririmbyi nka 20 cyangwa se 20 na 5 abari bayigize abenshi n'abana ba pastori Kayihura Yakobo nuko rero iteraniro ryaratangiye babaye nk'abasinze umunezero noneho bati ntitwitwaga Hoziyana n'icyo gihe twitwaga korali gusa korali yacu ntazina noneho nyuma twaje kwitwa korali a kubera ko hari indi yitwa Cyahafi iriya yitwa Baraka hanyuma no hari indi ahubwo yaje kwimukira igikondo hano mbere yuko Baraka isigara ari Baraka iyo ikitwa B twebwe tukitwa A hanyuma nibwo bwa mbere bari babonye abantu twari tuzi ko ministeri wambara karuvati tukaba tuzi ko ndese kubona rero abantu bari hariya kuri alitari bambaye karuvati bigisha ibya Yesu byari bifite agaciro uwo munsi hari igihe umuhimbyi ahimba indirimbo ariko wayigisha abaririmbyi ukumva ntabwo bari kugera ahantu wowe wifuza bitewe n'uko wayiyumvagamo mu ndirimbo zose wagiye wigisha korali Hoziyana wabayemo ukurikije ubutumwa n'uburyo zifite imbaraga kugeza muri iki gihe muri icyo gihe wumvaga bazigeza ku rwego wumva wifuza umva kwose nkubwije ukuri igisubizo ni oya kuki burya hari haru turatangiye ariko mwebwe muri kureba ikiganiro mushaka kwa mwamaze kumenya uwo ari we abasanzwe bari basanzwe bamuzi ariko Muzehe Rushema ngireka duha amahirwe umuntu ukubonye bwa mbere bashobora kuba bahari ari wenda ari abasaza abagenzi bawe mwiganye kera bashobora kuba babona mukuze bakabavuga bati ese niwe cyangwa ntabwo ari we duha amahirwe mubibwire hanyuma dutangire murakoze nitwa Pastor Rushema Ephraim ahangaha ndi nubwo ari mu biro byanjye ariko ni ku rusengero rwacu ndi umupastori mu itorero rya DPR hanyuma pasiteri Rushema Ephraim turabanza duhere mutarakira agakiza kugira ngo abantu batagira ngo mwaravutse muhita mwisanga muri Kristo guhera Rushema akiri muto aho yibuka urakoze ubundi mfite umufasha n'abana umunani abahungu batandatu n'abakobwa babiri ariko mu byukuri mfite n'abandi bantu n'abandi bana baba iwanjye mu rugo reka mpere mu byukuri ku makuru nabwiwe yego amakuru nabwiwe na mama wanjye umbyara data yitwa Andrea Nkuro mama yitwa Kankuyo Pruska cyangwa se Pruskira uko amazina ya Gikristo bayitaga bose ubu ntibahari mama ntekereza ko yagiye mu ijuru yitabye Imana muri 1988 yarakuze cyane akecuye cyane data we yitabye Imana mu 1959 mama yishwe n'umuvuduko w'amaraso na hypertension
hanyuma data yishwe na malaria kera bayitaga ubuganga nta muri mirongo kugeza muri za 59 nta miti yari iriho yivura nk'uko ubu bimeze hanyuma rero navukiye mu ntara ya Majyepfo mu karere ubu twita akarere ka Gisagara mu murenge ubu twita umurenge wa Mugombwa iwacu kwivuko ni ku musozi witwa Saga Isaga ni mu murenge wa Mugombwa Mugombwa irazwi cyane ni paroisse y'abakatolika ariko uyu munsi natwe tubafite urusengero runini cyane naho navukiye amakuru rero mbabwira nabwiwe na mama umbyara data yitabye imana maze imyaka 2 gusa mvutse kuko navutse mu mwaka wa 1958 hanyuma rero icyo mama yambwiye yambwiye ko data yari umukristo mwiza kandi yari umuririmbyi mwiza mu rusengero rw'iwacu aho bari bafite aho ngaho ahitwa ndacyahibuka neza ahitwa Ikiremwa data na mama bumvise ubutumwa bwa Gikristo bo iwacu mu karere k'iwacu hari higanje ivuga butumwa rya Kiliziya Gatolika Catholic Roman hanyuma haje umugabo witwa Nikodemu Buzana iwacu aje ari kumwe n'abamisioneri bari bakigera mu Rwanda hanyuma batangira kubwiriza data na mama bajya kumva no kureba uwo muzungu no kureba imyambarire y'abantu basirimutse adasanzwe no kureba umuntu w'umwirabura uri kumwe nabo wambaye nk'abazungu bya mama yambwiraga ko byari ibitangaza hanyuma rero igihe babwirizaga ubutumwa iwacu data na mama biyemeza guhinduka abakristo uwo mu misioneri yari umudiventisti w'umunsi wa 7 babaye abakristo beza ijambo uyu munsi dukoresha ryitwa agakiza ka Yesu gahindura umuntu icyaremwe gishya bo ntibari barizi bari bazi kuba umukristo uvuye mu bintu bimwe na bimwe by'icyo gihe uvuye mu kuraguza no guterekera hanyuma akaba umunyetorero nkurikije rero uko nagiye mbona uwo mubyeyi wanjye igihe yaramaze gukizwa mu myaka ya 83 amaze gukizwa no guhinduka icyaremwe gishya naje usanga n'ubundi ahubwo mbere yarakijijwe n'ubwo atarazi ko bari bakijijwe ahubwo ntibari bazi ko bakijijwe data amaze gupfa ndibwira ko iki kiganiro abantu ba data wacu abavandimwe bacu baho navukiye ningira umugisha bakakibona barabyibuka hanyuma rero mama umbyara yakomeje kuba umukristo kandi wo kwizerwa kubera byinshi nibuka ntabwo nasubira mu mibereho yindi ariko nzi neza uko mama yahuye n'ingorane zitewe nuko mwebwe muri abasore cyangwa se bana bato muri kutureba hari ibintu mutazi kera hari ibyo bitaga guhungura umugore opfushije umugabo
muri uwo muryango niba hari abandi bagabo bagafata ba mugore bakamurongora baka abarumuna bo mugabo bakagira umugiro umugore wawe mama umbyara bashatse kumurongora muri ubwo buryo kugira ngo abuye umugore wabo arahakana aratemba hanyuma akomeza kuba umukristo byatuzaniye akaga kubera ko hari ibibazo twabaga dufitanye data yabaga afitanye n'abandi bavandimwe byatumye inkazi wacu baza barazitwara n'ibindi byinshi mama asigara mu kangaratete hanyuma gukomeza rero bana bato nimubona ababyeyi banyu bubaha Imana ndabinginze ntimukabikerense aho ngeza rero nibuka kubyo mama tambwiye noneho niboneye n'amaso yanjye nubwo ari hambere mu mwaka w'1963 hari ubuzima nabonye iwacu utabaga handi iwacu twaraye data amaze gupfa birumvikana ko twara abakene bo hasi ariko yari yarubatse inzu nziza inzu muri iki gihe tuyita inzu ya mpande enye mapramane ishakaje ibyatsi ariko ihomye kandi aho navukiye ndabyibuka neza ko nashoboraga kubona amazu y'ibyatsi hasi no hejuru byari bisanzwe hanyuma rero nabonye inshuro nyinshi nimugoroba tujya kurya mama wanjye akabanza agafunga amaso ndetse na mushiki wanjye mukuru Mukankeye Penina na mushiki wanjye wakurikiraga Mukankeye Penina witwa Eliane Mukantabana bagahumiriza jyewe na mukuru wanjye Edison ntiduhumirize nabonye uko mama asengera ibyo kurya tukaryo nabonye uko mama tujya kuryama isengesho rye ryari rito ariko akarisenga na mu gitondo abyutse namwumvise avuga buhoro asenga amasengesho ye ndacyayabitse hano mu bwonko bwanjye kuko narayafashe mu mutwe kandi nzi kubera ko ntabwo yarazi gusoma no kwandika ariko yari umwigisha utangaje yatwigishije ibyigisho byinshi igihe kirekire turi abana bato agahora twigisha ngo Imana yakunze abari mu isi cyane bituma itanga umwana wayo w'ikinege ejo akongera akabidusubiriramo ejo ubundi akabidusubiriramo ibyo byigisho bikubiye mu murongo umwe bya urumva byagombaga kuzageraho nkabihaga mu myaka ya kera data ntiyari ahari ariko mama yari afite igitsure cya kibyeyi hanyuma rero yatujyanye mu rusengero bisa no ku ngufu twari abana bane ariko hanyuma tukitugera turabikunda ikintu cyantangazaga nuko nta bindi bintazi ese ntabwo nashoboraga rero kuba namubazana namutinyaga ariko iyo bijya kuba nk'ubu nari kubazana ariko se wowe indirimbo yitwa murinzi we menyesha igihe n'iyindi ivuga ngo Yesu gusa niwe ukwiriye ikuzo nizo zonyine mu gitabo cyanyu nta zindi zibamo nashoboraga kandi kumubaza nti ariko se nta muri ibyo bintu uhora utubwira mu gitabo cya Bibiliya nta yandi masomo abamo ni kuko Imana yakunze abari mu isi cyane gusa nibyo uhora utubwira no mu ishuri ry'abana baryitaga ngo ni ishuri ryo ku isabato nibyo nabonaga bavuga hanyuma urumva byageze aho binsaba ko mbihaga ariko za ndirimbo ebyiri zansigayemo mama yatureze neza ku buryo yewe umva niyo ntaza kuba umukristo wakijijwe
ntekereza ko nari kuzabona umukristo w'umunyedirinsa kubera ko nabonye suko mutaka oya kubera ko nzi n'izindi ntegegeze ariko nabonye umubyeyi mwiza ushobora gutereka mu bana bane inyigisho imwe akayibashyiramo akoresheje ikintu gitoya muri iki gihe twita ngo kwera imbuto nziza sinzi neza umubare w'inshuro mama yankubise ariko yarankubise sinzi neza cyakora icyo ntamubonanye ntabwo yigeze agira cya gitsura cy'ababyeyi gito ariko byose byaransunitse hanyuma rero munda ya data na mama munda ya data na mama turi abana bane abahungu babiri n'abashiki bacu babiri nuko dukurikirana mu mwaka wa 63 cyangwa se muri 63 na 1963 cyangwa se na kane simbyibuka neza mama badata bacu bari baraje batwara inka zacu mama abura agira ingorane zo kurwara indwara muri iki gihe ntikibaho ariko ni indwara yitwaga ubworo kubera kudakunda kurya ibyo kurya bisanzwe amata burya ni meza mwese rubyiruko mundeba mujye mukunda kunywa amata basore bakobwa ni aho kunywa ibiyobyabwenge namwe mutari abakristo aho kunywa ibiyobyabwenge aho kunywa itabi aho kunywa inzoga z'uburyo bwose ndetse aho kunywa ibintu mugira ngo ni amajyambere mujye munywa amata kubera ko amata abamo intungamubiri kandi amata tuma umwana akura neza akagira n'imitekerereze myiza kandi n'umubiri we ukaba mwiza wambaza utese ibyo haraho bihuriye n'iyobokamana birahura cyane kubera ko igihe mama yagiraga umubabaro akajya ku isoko ahantu isoko ryaberaga hitwa ikibayi akagura ihene ebyiri yaraje azinyuza kwa data wacu umwe mu bari baradutwaye inka kugira ngo amwereke yuko byinshi abantu baba batekereza burya niho navugaga ngo n'intege nke za mama ndazizi ariko ndamwibuka igihe mushiki wanjye Eliana yari amaze gukobwa inyana y'ishashi yaje kuvaho n'izindi ukuntu mama yongeye kugarura ubuzima igihe yari imaze kubyara noneho rero yagiye ku isoko buri hene jyewe na mukuru wanjye nicyo twaziragiraga mukuru wanjye Edison hanyuma rero zaje no kororoka zivamo nyinshi twaziragiraga haruguru y'ahantu barimo bubaka urukiko inzu izaba urukiko rw'ibanze ke ubusinzi uko babyita neza ariko kera babyitaga tribunal de canton inkiko za canton hanyuma rero hari hateye abakoloni b'ababirigi bari barahateye ishyamba ry'inturusu rinini cyane muri iryo shyamba niho jyewe na Edison mukuru wanjye twaragiraga izo hene mama yavuze ku isoko twaziragiye igihe kirekire ariko hagati mu mwaka wa 63 cyangwa se na kane ndakibuka neza umunsi umwe twari turagiye hene zacu
ubanza hari zari zimaze nko kuba nkeshesha tu cyangwa zirindwi hanyuma rero twararose je na Edison turarota turota dukanuye niwe wabanje kurota arambwira ati ese umunsi twabaye bakuru tuzakora iki wowe uzakora iki ndamureba nari umwana ntekereza w'imyaka itandatu itanu mbura numva mbuze icyo musubiza ndamubaza nti wowe uzakora iki arambwira ati jewe nzajya mbwiriza iby'Imana nka pasiteri banga umuvunyi Simeon yari umupasitori w'iwacu abacu basengeraga ntabwo se wowe uzaba pasiteri uya bariya bani ba pasiteri n'abantu bakomeye ibyo wowe uzaba pasiteri ati jyewe nzaba pasiteri ati kandi ati reka nkore kuko nzajya mbwiriza mbigenza ngiye kubona umuntu arahagaze ngiye kubona mbona ibyo twari turi kumwe hati banyabyaha mwese muzapfa nimutihana none muze kwa Yesu havuga amagambo menshi kandi nk'umwana nabanje nagize ubwoba numva mbese anshyize mu yindi si ngira ubwoba havuga amagambo menshi n'imbaraga hanyuma bigeze aho ararangiza uko nibuka ubanza atarasenze ahubwo yarambajije ati se mbikoze neza uko zajya mbwiriza ndi pasiteri nubwo ndavuga nti mbikoze neza arambaza ati wowe uzabigenza ute umunsi wakuze mbura uko nzabigenza ariko igitekerezo kizamo byihuse nk'umwana ndamubwira ndi jyewe nzaririmba se nzajya ndirimba se nzajya ndirimba cyane kandi nzajya ndirimbira abantu benshi kuko nari mbifite uko mu rusengero babigenzaga ati ese uzaririmba gute nceceka kanya nyobewe icyo ndi bumusubize ariko igitekerezo kiza mu byihuse ndavuga napo mama indirimbo aririmba ndayizi ndatangira nti murinzi we menyesha igihe iwacu se ni muhero ati joro ryijimye cyane nibuka no gufunga amaso uko mama ajya yafunga aririmba buracyaha nyuma ndakomeza ndayiririmba nk'ibice bibiri cyangwa bitatu hanyuma ndamubwira neza igihe mbikoze neza ati bikoze neza ndi kubivuga ariko nk'iyo uza kuba uri aho hantu aho niho nakuye umunezero ntigeze ngira kugeza igihe nari mfite imyaka ngira ngo 21 mana nyagasani twaratangiye rero tuvuga ukuntu Imana ni nziza kuba mu itorero ari byiza muri kuganira n'umuvandimwe ubwo hari warufite nk'imyaka ingahe nari mfite imyaka 6 kuko ndabyibuka ni muri 64 ubwo rero twaganiraga na Edison mukuru wanjye dukurikirana kwa data na mama mbese twagize umunezero nabaho tugiye kubona tubona burije turimo turavuga iki turimo turavuga ukuntu tuzakorera Imana turimo turavuga ukuntu tuzavuga ubutumwa nk'umupastori wari waciye ngiye witwaga banga umuvunyi Simeon ye baba we bwije ihene zacu ziri kurisha aho hafi zitigeze zijya kuri igihe nigaga mu ishuri rya muzika Kigali Music School niho naje gutahura burya Imana yerekana ibintu kare ko n'amatungo akunda muzika hanyuma rero twagize ibihe byiza iryo teraniro ntirizigera na rimwe rimva mu mutwe na mukuru wanjye ubu yaratashye mu myaka mike ishize nubwo yari umupastori ufite itorero rinini
yari mu pastori wa ADPR murambabarira kuvuga amazina y'amatorero yari mu pastori mu itorero rya ADPR ariko ari umushumba wa paroisse ibusoro twagize iteraniro ryasigaye mu mutima uyu munsi wa none mpora nditekereza naho burya ryari yerekwa ry'ibizatubaho izo nzozi ntizizigera zivamo twari bangahera yari Edisoni Efraimu Rushema Edisoni irindi yitwa Gasebwarara Rushema Efraimu ihene zacu nibiti byo mu ishyamba biri hafi aho biri hafi aho twari turi hagati yabyo kandi ndakibuka ukuntu hari ituze ntago bizamva mu mutwe naho naherewe ikintu naho naherewe impano karemano niho naherewe tara niho naherewe taranto yo kuzakoresha igihe Imana izi mukuru wanje niho yaherewe impano yo kuzaba umufumba umubwiriza butumwa bwiza yari umupastori w'abapastori hanyuma rero amakuru yo kugeza aho muri 64 wayahagarika nkajya igihe nakiriye Yesu hanyuma rero byagezaho iby'Imana mba umwana mwiza gusa ariko iby'itorero inzira mama yifuzaga ko nzajya nkora ngendamo buri munsi ndayibagirwa nta byaha nakoze by'abana batoya by'urubyiruko ya pe kandi sinavuga ibinyoma nta sinanyoye itabi sinanyoye inzoga sinanyoye oya itabi nigeze gutumuraho numva ari ibintu bibi ndazengerezwa hariho ndanabyibuka neza ariko ubwo nari ndi Kigali muri 75 nigeze kunywa ku kirahure cya byeri numva irasharira ndanategereza neza nibi baba banywa sinongeye ukundi ariko inzira y'ubukristo bw'idini narayiretse narayihazi mba umwana hanyuma rero iwacu nta mwana jyewe nize primary ngera mu mwaka wa gatandatu nguma aho iwacu nabonaga nta bana batsindira kujya mu mashuri yisumbuye keretse abigaga amashuri y'idini iwacu nahabonaga abasore biga ibyo bitaga ngo ni ukwiga mu iseminari muri seminari ndetse twari dufite na mwene wacu witwaga Kameya Andrea we yari ahitwa mu Nyakibanda yiga mu iseminari nkuru hanyuma rero turangije primeri mburaho nzajya no kuva iwacu nzi Kigali mama yaransunitse ariko icyo yashakaga cyane ni ukugira ngo nzabonaho mbona ishuri ngeze I Kigali rero kubera ko nazanywe na mama wacu witwa Uza Mukunda Godereve ubu arashaje cyane ari mu myaka hafi 101 aracyari howe anjyana kwa mukuru wanjye w'umwa mama wacu mukuru wanjye yamubwira ko hano ntashobora kubona aho niga ntabwo byashobokaga ahubwo amubwira ko icyo gihe kubona amashuri yigenga ababyeyi bafataga abana babo bakabajyana ibukavu cyangwa bakabajyana igoma ariko hano mu Rwanda amashuri yari afite ukuntu nta mashuri yigenga yahabaga umukuru wanjye w'umwana wacu arambwira ati maze rero uza
nzajya kukwigisha ubukanishi uzajye mu garage hanyuma nzakwishyurira uyige gukora imodokari nabyo urumva ntacyo bitwaye ndamutegereza ndaheba hanyuma ariko nk'umusore niga nkajya icyo gihe nari maze kumenyera Kigali nkaza mu isoko nyuma nza kumenyana n'abantu banyigisha gucuruza imyenda ya caguwa mu byukuri mbari ariho ninshirira hagataho mbwire abakristo b'urubyiruko kandi ugifate ugishyire ku mutima ntuzigere na rimwe igihe ukiri muto ntuzigere na rimwe ugira akazi na kamwe usuzugura ntuzagire akazi usuzugura kujya gucuruza caguwa kuko nari mbuze aho nziga ubukanishi kujya gucuruza caguwa byambereye kuri njye byari promotion nabonaga abayicuruza ariya mu isoko inyarugenge bambara neza ari abasore batwitaga ngo babitaga ngo n'abanyenyanza nibwo nibo bari bazwi ku izina ryo gucuruza imyenda ya caguwa hanyuma rero ari kuwanjyanyeyo nuko yari yagiye kunsabira ahantu akazi k'ububoyi karananira wakagerageje narakagerageje birananira pepe ntibyari impano yanjye ariko impamvu nuko namwumviye naho hantu nagiye babonye binaniye babonye kujya ahantu hitwa kwabakene kuvoma amazi n'ibindi narabishoboraga ariko guteka ntibyari ntabwo byari ibyanjye kugezana n'ubu rwose hanyuma ajya kumbwira ati uzaze nkujyane mu isoko nzakwereka icyo tuzakora akazi kabagaho hano ku bantu ni gucuruza imyenda ya caguwa wenda ubwo hari n'ibindi byari bicuruzwa byagaragaraga ariko ikindi kandi ni ugukora akazi bitaga karani ngufu kwikorera imizigo ngira ubwoba ngira ngo azanjyana muri ibyo bintu byo kwikorera imizigo nabonaga ari ibintu by'imvune cyane yari umugabo mwiza hanyuma atangira aranjyana anshyira iruhande rw'ameza ye ampa imyenda nacuruzaga amashati amashati hari iyo twitaga imyenda ya mbere hari n'iyo twitaga imyenda ya kabiri hanyuma rero ampa imyenda twabyitaga ngo ni devise kuguha ibicuruzwa ukaza kwishyura warangije gucuruza aho rero nahakuye nyine n'umuta nahakuye igishoro nanjye ndikorera uyu mugabo yitwaga Sekamana Yohana ntabwo yari akijijwe yari umuntu ufite umutima mwiza gusa hari n'undi witwa Bizimana Emmanuel ariko we ntabwo ari uw'iwacu ku ivuko Yohana yari uw'iwacu ku ivuko yari uw'iwacu mu nce z'iwacu ahantu hitwa Ikibu ariko Bizimana Emmanuel yari wa hano Inyanza iriya hafi yo mu Rukari bari abagabo beza bo kwizerwa hanyuma rero nicarana nabo bumvise inshuro nyinshi mvuga ibya Yesu icyo gihe nari maze gukizwa ndimo nshaka Imana menyana n'umugabo witwaga Yohane ubu ni umupastori hano hakurya ndibwira ko yaba mu mwaka ushize yaragiye mu kiruhuko cy'izabukuru Yohana Nsabimana aho ndimo ncuruza caguwa niho rero kubera ko najyaga hari umusore najyaga kurya ku Muhima kuri resitora y'umukristo w'umupentekote kazi ndabyibuka neza ni muri 76 mu kwezi kwa gatandatu nuko umunsi umwe mbaza uwo mukecuru ariko kuririmba indirimbo zacu ntuziririmbe uko ziririmbwa ati urimo urambwira iki
yaririmbaga indirimbo mi re do so do do mi re ti do re mi fa mi re do mi re ayiririmba mu yandi magambo kandi jewe nyizi mu gitabo ubundi buryo ayirimba nyoborwa munzira nto munzira yose nukuboko kuwiteka niyo mugakiza jewe nyizi mu gitabo guhimbaza imana umukiza aranyobora akanamumuriza none kuki utayirimba uko iri mu gitabo cyacu arambwira ati oya ati ibyo uririmba simbizi ahubwo jewe ndi umukristo w'umupentekote uzaze nzajye kukwereka aho nsengera uzamenya izi ndirimbo twebwe turi abapentekote bakijijwe numva arimo arambwira ururimi utumva ariko kuko nyine naprofitaga kugira ngo nzajye njyayo ntabonye amafaranga akope reka rero ku cyumweru tuzajyana yo ngeze mu ari ubwa mbere winjiye ari ubwa mbere ninjiyeyo ahantu hitwa ku Gasave mu rusengero rwari urusengero rw'ibyondo ni muhe mwaka muri 76 1976 nko mu kwezi kwa gatandatu cyangwa kwa karindwi nta mvura yari iriho mpasanga umugabo w'ikirere umugabo witwa Herimana Ruvuzadekwe niwe wari uyoboye iteraniro ndetse hari na korali irimo abaririmbyi nka 20 cyangwa se 25 n'abatanu abari bayigize abenshi n'abana ba pastori Kayihura Yakobo nuko rero iteraniro ryaratangiye kandi mu rwo rusengero abakristo ntibari benshi ariko bari barwuzuye rwari urusengero rutoya rwose ruto hanyuma rero ayoboye iteraniro aratangira agasenga isengesho atangiriyeho nanone ndacyari bitse hano yaravuze ngo mwami Yesu turi imbere y'uburanga bwawe ayo magambo yarankuruye nkumbaza ibindi ariko iryo jambo ryasigaye mu mutwe hanyuma arangije gusenga bararirimba na korali iririmbye numva ni byiza ariko mu iteraniro batangiye kuririmba n'ibyo gukoma amashyi n'ibyo kuvuza ingoma numva ni bibi icyo gihe ibyuma by'umuziki ntabyari bihari ingoma n'amashyi nyoberwa umurongo ndavuga nti oya ibi ntabyo ariko nagize ingorane nari ngiye kubura Yesu nagize ingorane uwo munsi bagiye gusenga kugira ngo umwigisha yigishe bagiye gusenga noneho numva bose bavugiye icyarimwe noneho ndavuga ndetse kuko nta byuma by'umuzika byari biriho iyo babwiraga umuntu ngo asenge byasababwa ko arangurura ijwi cyane noneho n'abakirisitu bose ngiye kumva numva barimo baramuvugiramo si imana ni nyabaki imana ko basenga tukaba tuzi ko pasiteri asenga yabiteguriwe ijambo ari bubwira imana ari ijambo amagambo atomoye abase ni ibiki umwe ararira undi bamwe bararira abandi bari muri mwami Yesu abandi baravuga amagambo ntumva atari ikinyarwanda ni ibiki ndabiyoberwa ariko hanyuma ubwo rero bari babwiye umubwiriza butumwa wari ukiri umusore nibuka neza ubu yagiye mu kiruhuko cy'izabukuru yaje kuba umupasitori mwiza cyane witwa Nyina Mubanzi Yohana umupasitori mwiza ariko umupasitori w'abapasitori hanyuma rero bamubwiye ngo nasenge nawe ngiye kubona numva arimo arasengarira ibyo bintu mbiburira igishushanyo kuko aho wakuriye utari warabihabonye nabonye
umutima ndabana ya mama Michelle ibi bintu yanzanyemo sinzagaruka reka rero baze kubwira umwigisha w'ijambo ry'Imana no mu pastor Kayihura Yakobo uramu aba turi gukorana ikiganiro muramuzi Kayihura Yakobo yari igishije numva ndahura nawe na umuyobozi w'iteraniro nahuye nawe ndetse na korali indirimbo ya mbere baririmbye ndacyayifite aha nahuye nawe ariko ntumbwire ngo abakristo baririmbe ntumbwire ngo basenge naho sinkamenye ko aho ayo masengesho yabo ari ariho hari ubuzima cyangwa se munindi jambo ariho hari ubugingo turangije iteraniro mama Michelle yaradusohotse yarambwiye ati se ntibyakuryohese wowe ubonye ute ndamubeshya ndamubwira ati nabonye ari byiza ariko muri cye nari nasigaranyemo yuko ntazigera ngaruka hari ibyo wagaye hari ibyo nagaye rwose nabikunze ariko iyo badasenga ngo bavugire rimwe bavugira rimwe nabifashe nko gusakuriza Imana n'abantu batazi ibyo barimo iyo baririmba ibintu byo kukoma mu mashyi no kutamenya gutondeka amajwi sinzagaruka nyamara se ku cyumweru gikurikiyeho yarambwiye ati Efrayimu uzaze tujyane kandi rwose Imana izaguha umugisha ku kindi cyumweru njyana na mama Michelle bigishaga ijambo ryitwa agakiza ka Yesu bakigisha ijambo ryitwa umwuka wera cyangwa umubatizo w'umwuka wera bakigisha ijambo ryitwa kugaruka kwa Yesu Yesu yagiye ankurura buhoro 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 nari narakijijwe ntaramenye ko nakijijwe hanyuma ariko hari umunsi wabayeho ndawibuka neza hari ku cyumweru njyewe natinze kubatizwa ariko nize neza hari ku cyumweru hari mu kwezi kwa karindwi muri 77 umugabo witwa Munyabarame Evariste niwe wari watwigishije muri Luka ibice 17 umurongo ngira ngo wa 17 kugeza kwa 20 havuga ababembe 10 bakijwe na Yesu as icyo kigisho aracyagura aragisobanura mpita nsanga ndi umubembe ahamagaye abashaka kuza gupfukamira Yesu bakamuha ubugingo bwabo bakagira garanti y'agakiza mbese numvise Imana inyigishije yuko umunsi w'agakiza umunsi wo gutangira urugendo burya ubaho ugapfukamira Yesu uwo munsi sinzawibagirwa niho napfukamiye Yesu ndavuga ngo Yesu nomatane nawe kandi kuvuba yewe ubundi ndi umuntu uri decisive ndi umuntu ufata icyemezo iyo mfashe icyemezo kukivaho birananira nabwiye Yesu nti mfa nubwo utabona abantu bagukurikira njyewe nzagukurikira maze kumenya ibyawe neza njyewe ndahari ndahari pe naho natangiriye mu kuko navuze amagambo benshi ariko mbese muri make ku ntangiriro z'agakiza no ku myaka yanjye ya mbere y'agakiza nize ibintu bibiri no ni bitatu oya ni bibiri ikindi nakize nyuma imyaka yigiyeyo nize ibintu bibiri na n'ubu ndacyabyiga na n'ubu byananiwe kumvamo uko ngenda mbyiga mbishakashaka birushaho kunyohera pe mbese ndababwira ukuri Yesu nawe urareba ko ndi kubwira aba bantu ukuri nize ibintu bibiri nize gusenga utarambirwa gusenga
bana banje mbabwire mwese rubyiruko kandi namwe bagabo namwe bagore muri kureba iki kiganiro gusenga ntuzigera ukinisha n'umunsi numwe kubera ko gusenga n'urufunguzo rufungura ubwami urugirwa mu bwami bw'Imana kandi nta muntu usenga ngo hagire ibintu bipfa kumunanira gutya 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 icyo gihe twize gusenga ariko kuva muri 77 mu mpeshyi nashatse Imana nshaka Imana ndanayibwira nturabizi wite nzagushaka kugeza igihe nzajya ngukoraho nkumva ndi kugukoraho ikintu Imana yankoreye nuko nkamuramo ese navuga ngo iki idini itageza umuntu ku musaraba wa Kristo Yesu kumva kwigishwa burya waruzi ko abantu bashobora kuririmba bashobora nibindi ariko bafite idini hari ndirimo bivuga ngo ni idini kayutse bafite idini ikayutse itabageza ku musaraba aho imitwaro yose yivikagera irangirira gusenga ni nushaka gukurikira Yesu udashaka kumusenga ntabwo uzamubona mu maso icya kabiri kuba umwiringirwa kuba kugira ubuzima bwo kuba kuba uwo kwizera iki kintu n'uyu munsi mpora nkiga naje gusanga bimwe mu byo nabonye nubwo wenda ari bito ariko naje gusanga iyo uri umwizerwa ku Mana ukaba n'umwizerwa ku bantu uramenye ntuzigere upfobya kuba umwizerwa ku bantu kubera ko iyo uri umwizerwa ku bantu hari imanza nyinshi ukemura izindi ukazigorora hari uba mureke nkoresha ijambo risa n'umugani iyo uri umwizerwa ku bantu no ku Mana uba amaso y'abantu batareba y'abatabona murumva icyo nshatse kuvuga ijambo kera twakoreshaga ngirengagije nkana ntirikora ubu uba amaso y'abatareba iyo uri umwizerwa ku Mana no ku bantu uba amaboko y'abadafite ibiganza iyo uri umwizerwa Imana waruzi ko ubu mwizerwa Imana ikagukenera Satani akagukenera abato bakagukenera abantu bose baragukenera n'ibintu byose biragukenera ariko iyo uri umwizerwa uhagararana na Yesu nawe ukajya wumva uruzuye nicyo nize hanyuma natangiriye rero kugusenga n'abasore hari buriya hari abasore twabatirijwe umunsi umwe bamwe baratashye muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 abandi bamwe bagiye bajya za Burayi n'ahandi ariko hari n'abandi bahari hari nka mwene data ni ndamukunda cyane yitwa Ndayambaje Faustin hari n'undi we wantanze gukizwa mbere yanjye witwa Ngendahayo Bernard n'umugabo n'igihe kuba umwizerwa kubera ko afite impano mpora nifuza sinzi impamvu ntayigira ariko ni umukiranutsi witonda icyampa kwitonda nka Bernard hari nabandi nubwo nakubwiraga witwa Yohana Nsabimana uyu munsi ni umupastori ari mu kiruhuko cy'izabukuru ariko ndacyamufite mu mutwe ndacyamubitse niyo duhuye nibuka ukuntu mu isoko rya Nyarugenge twabwirijwe ubutumwa bwiza turi babiri abo bagabo bafashije gucuruza
barakizwa n'abagore babo barakizwa bapfukamira Yesu nabandi bantu barakizwa ngiye kubona mbona hakijijwa abantu ntajyaga ntekereza hari umugabo w'inshuti yanjye nkunda cyane yajyaga akunda yajyaga iyo nagurishaga amafaranga makeya nkamugurishiriza nk'umwenda amafaranga makeya yajyaga akunda kumbwira ijambo ankinisha yajyaga akunda kumbwira ngo nyankarakata kuzi gucuruza iryo jambo nari ndizi ko atarimo kuntuka yego ariko uyu umunsi akizwa yarahindukiye n'uyu yitwa Pacanga twamwitaga Pacanga n'ubu niko cyitwa ariko ubundi yitwa Ntibarore Joseph n'umugore we akizwa yari umwana w'umukobwa inkuma ariko we twari tuziranye mbere akiri n'umukobwa abantu kubera gusenga no kubumwiringirwa yewe natinze kubatizwa mu mwuka wera nabatijwe mu mwuka wera mu 1980 ariko inyigisho nari narize yo kuba umwizerwa mu bintu byose ku mana ku bantu iki kiciro kirangije nkubwira wowe udukurikiye yuko kuba umunyamasengesho ntuzabitinye nubwo bivuna biravuna ariko nta ntushobora kubona umusaruro w'ikintu utavunikiye kuba umwizerwa mbabwiye umuntu mpora nshaka kwigiraho ntabwo ari mentor wanjye ntabwo ari role model ariko n'urugero ni inshuti yanjye turabana dukorana ibintu byinshi ahora iyo nkoze amashusho ndamuhamagara mbese n'umwiringirwa mu by'ukuri namwigiyeho kuba umwizerwa no kuba umwizerwa birimo ibintu byinshi uzi ko kuba umwizerwa bibamo gukiranuka kandi ukabishobora umuntu w'umwizerwa wirinda gufata imyenda uzi neza kutazishyura kandi ukajya kubona ukabona igihe kiratambutse bya bindi byose wifuzaga Imana ikazabigushyira mu biganza ariko utarahemutse ngo ujye kwambura kuba umwizerwa rero bituma Imana iza muri 79 nabwirije ubutumwa bwiza abantu nabanje kubwiriza mukuru wanjye Edison nawe kandi yari afite uburere ariko adafite ubwami bwa Kristo hanyuma namubwirije ubutumwa nti jyewe ubu nabaye umukristo i Kigali hari itorero ryitwa itorero rya Pentecote none ryigisha agakiza uzakizwe ndabimutekerereza na mama ndabimubwira n'abashiki banjye bahitamo gukomeza kwibera abadive Edison yari umupagani yagendanaga n'umusore w'inshuti ye yakundaga cyane ni famiye zacu umusore w'inshuti ye yakundaga mwene wacu mu muryango witwaga Kabandahe bakagenda ku musozi bari baragize abasore mbese bagezweho yagendanaga inkoni yitwa bararuhiga noneho mbese ari umuntu utashoboka bararuhiga mbese ko nta mu aho bageraga mu kabari abantu bose bahitaga baceceka sebwarara na Kabandahe bakaba aribo bategeka maze kumubwiriza ubutumwa bwiza ngira ngo ntibyafashe nigarukira i Kigali hashize nk'amezi abiri bara icyera twakoreshaga kwandika amabaruwa iwacu mama yaranyandikiye ati rya dini ryawe Edison Sebwarara yarigiye mu none yaramwe ngo yarakijijwe ibi bintu byanyu sinzi ibyo ari byo rwose ntasigaye yirirwa imuhira akava imuhira ajya ku rusengero ahantu hitwa Mugombwa
umugombwa ahantu bitaga paroisse ya DPR yabanje hitwa mu Kivumbi. Noneho rero Edisoni arakizwa akijijwe aba umukristo mwiza. Bukeye sinzi ahantu yatanze ubuhamya. Ahatanga ubuhamya muri ibi byacu dukunda kugenda mu ivugabutumwa. Iryo teraniro yatanzemo ubuhamya ryari iteraniro ritoya, ariko ryari ryicayemo umugabo wahoze kera ari umuvugizi w'itorero witwaga Sanzurwimo Joseph. Uwo mupastori yumva mukuru wanjye, yumva n'ukuntu avuga uko twabayeho n'ukuntu twarose inzozi muri rya shyamba. Yumva n'ukuntu avuga yuko hari murumu nawe witwa Rushema Ephraim wa noneho waje kumubwiriza iby'agakiza. Uwo mupastori ni icyo gihe yari umuvugizi w'itorero. Uwo mupastori ahita asa n'ukangutse. Hanyuma iteraniro rirangiye yaramubwiye ati, ese uri mukuru wa Rushema? Rushema Ephraim? Ati yego. Icyo gihe nakoraga muri ADPR. Hanyuma ati ati uranshimishije. Uwo mupastori yaraje aravuga ati, arambwira ati, mukuru wawe namubonye. Ati kuki utambwiye ko ufite mukuru wawe ukijijwe? Ndamubwira nti akijijwe vuba ariko. Aturiya azaba umukozi w'Imana mu itorero ryacu. Ati kandi dore ndabikubwiye. Kandi icyo gihe byari hirya kera. Hanyuma rero naje no kubwira nyuma hadaciciye nk'amezi abiri, nibwo yandikiye uwari umushumba w'ururembo i Butare, niba nibuka neza ibanza yari witwa Gasana Juste, aherutse kwitaba Imana. Uwo musaza yari umushumba w'ururembo i Butare, arambwira ati, Pasteur Sebwara Edison agomba kuba mwarimu. Hanyuma rero bagiye iwacu kumwimura, kandi yari umuseribateri. Mama agiye kubona abona imodoka iraje, bimuye Edison ajya kuba mwarimu w'itorero i Butare mu mujyi. Hanyuma rero hadaciye igihe kirekire, pasiteri umuvugizi asaba yuko mwarimu Sebwara Edison asengerwa akaba umupastori. Icyo gihe nyine urumva ko imyaka yari igiye hari 83 ngira ngo. Nibwo rero ya baramusengera baramuramburiraho ibiganza, ariko simbabwira ibyo ngibyo, wabaga ari umunsi mukuru utagira ngo umunsi ukomeye ukomeye. Umunsi umutegetsi witwaga burugumestri kera, burugumestri wa ngoma wa komini ngoma ibitari hariya mu mujyi, kugira ngo aze muri uwo munsi mukuru byari ibintu bitangaje mbese bidasanzwe. Nkuko tuvuga ngo meya w'umujyi, umuvugizi w'itorero, hari n'abandi bakozi bakomeye bo muri prefecture, bo mu icyo twita province, intara, byari bitangaza. Mama umbyara naho yafatiye icyemezo, nawe yaje guhura na Yesu arakizwa. Kuko nige nabaga mfite impungenge, ese aho ntibazaza mu itorero kubera ko ari itorero, urumva jyewe nakoreraga umushahara hariya muri ADPR, mukuru wanjye abaye umupastori, ese mama na bashiki banjye none bazaza mu itorero badakurikiye Kristo Yesu ahubwo bakurikiye idini nsa? Ikintu cyanejeje ni uko bahuye na Yesu. Mama yarabyitegereje. Ubwo hari hashize igihe yitegereje ubukwe nagize mu nsezerano nubaka urugo mbese.
hanyuma yagiye abona ukuntu Imana yatuzamuye mu bintu atajya gakeka bantu mundeba mbabwire uje wubaha Imana mugabo nawe mugore muje mwubaha Imana mwari muzi ko ni mwubaha Imana Imana itazabakurire mwaho muje mwubaha Imana mutigereranya nabandi muje mwubaha Imana mugume mu gakiza kayo kubyiza bizaza mu bantu kubyiza bizaza ku gihugu Imana izaguhaho niko bigenda ibi nubwo ari inararibonye nubwo ari experience y'ibyo nitegereje ariko n'ubusanzwe niko bigenda ntushobora kubaho mu buzima bunezeza Imana uri umwiringirwa uri umwizerwa ngo Imana izakwibagirwe ahubwo Imana ikuhagiraho imyangaro n'imitekerereze yo mu karande ka kera mitongero imitongero n'imivumo ituruka mu bigirwa mana ikabikuhagiraho bikakuvaho bikagenda ikaguhindura undi muntu mu gakiza iguhindura icyaremwe gishya ariko mu buzima ikwicaranya n'abakomeye ibyo ntu kandi nkubwiza ukuri ntuzangisha impaka kubera ko nubwo ndi munsaza ariko nabonye ibintu n'ibindi n'ubu mwizerwa ntabwo uzaburiramo kuba mu buzima bw'agakiza ka Yesu kabugundira Yesu mukomatana bitera umutwe mwiza gukerensa agakiza ka Yesu ukabaho uri umunyedini cyangwa ukagahindura ubusa bitera umwako nicyo nabonye igihe uwo mubyeyi nakomeje kuvuga mama umbyara yararimo mu byukuri arangiza ubuzima yarafite ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso hypertension yarangije ubuzima ntabwo yagiye yimyoza ku Mana ahubwo yagiye yishimye ndifuza yuko tuzabonanira mu ijuru kubera ko nubwo yatureze neza yaduhaye umusingi ariko anatuma igihe gishyize kera inzozi zacu zaratumye duhura na Yesu ngira ngo nkwiye kugezaho navuze umwanya muremure nta kibazo paste byari byiza kandi biraryoshye kubyumva nge naryohewe nekereza ko nabadukurikiye baryohewe kandi ko hari amasomo menshi bari kugenda bakuramo hari inyigisho bari gusigarana kubijyanye no gukorera Imana ari kushikamye mu mutima kandi bubaha Imana by'ukuri utanyeganyega muzehe Pastor Rushema abenshi bakumenye muri korari yitwa Hoziyana urugendo rwo gukizwa navuga ngo ruratangaje rurasekeje ukuntu wahuye n'Imana ugiye muri restora umubyeyi rwose akaba ari ukuzana ubwa mbere ukumva ntibiryoshye ariko kubera ko ariho umwami Imana yari yashatse kufatirwa uragaruka harushobora kugira amatsiko cyangwa se natwe dufite amatsiko umaze kwakira agakiza wa Kristo nk'umwami n'umukiza ukoze n'akazi gakomeye cyane ko kubwiriza umuvandimwe wawe muri korari Hoziyana wageze mu gute aha hanyuma rero twabaye igihe jewe ubundi maze gukizwa igihe kinini nagitangaga mu gusenga twagiraga ibyo bita ibyumba by'amasengesho ibyo twita ibyumba by'amasengesho ntuzagira ngo twasengeraga mu rusengero gusa twagiraga igihe cy'amateraniro yo mu rusengero nk'uko n'ubute afite ariko mu mago y'abantu hakabera ibyumba by'amasengesho noneho twaba cye hambere rero twaranigishwaga tukiga uburyo bwo kuba umuntu w'Imana uzamutse ushyitse tugasenga cyane ubwo ndimo ndajya kukubwira iby'indirimbo na Hoziyana
hanyuma nakundaga umuzika w'iyobokamana niwo muzika na nubu niwo numva wankurikiranye nkunda n'izindi ndirimbo ariko nibwira ko zitanza mu kanwa cyakora ubanza nkunda indirimbo nakundaga indirimbo z'umugabo nakundaga cyane witwaga Rugamba Sipiriyani nizo numva zinguye ku mutima hari n'indi ndirimbo ubu nkunda sinayiririmba ariko ndayikunda n'indirimbo niba ari kanyoga twabigiye w'inama aye na iyo King James ayiririmba mbasha kubireba ariko nta bindi bintu rwose nyandeba by'umuzika wo hanze sinzi impamvu ubundi hakunda umuzika wa Rugamba Sipiriyani w'amasimbi n'amakombe ngira ngo biba bijyanye n'ukuntu n'umuco w'abantu babamo hanyuma rero indirimbo ziyobokamana nizo numvaga zihura nanjye nakundaga kuririmba rero abapastori bamenye kare nubwo kera twari bake urabona ikasave twari tutageze ku bakristo nkizwa ntabwo twagiraga nko ku bakristo 150 twari bake rwose hanyuma twaje rero maze kubatizwa nabatijwe nabwo ntinzi muri 78 ariko mba nabarabatijwe muri 77 nuko natinze kubera barimo bubaka urusengero umumisiyoneri warwubakaga yanga ko tuzongera kujya ko hazongera kuba umubatizo ahantu ADPR yabatirizaga mu mugezi wa Nyabugogo no ni mu mugezi wa Nyabugogo aho bitaga mu ishyamba rya Rugoro ni hagati ya Karuruma na Gisozi batindaga amazi nyuma rero 77 twubakaga urusengero hano i Nyarugenge uwo mu misiyoneri aravuga ati hari uburyo bwiza tuzakora abantu bakajya batirizwa mu rusengero nk'uko iwacu i Burayi babikora ntitwari tuzi ibyo ari byo ati kujya kubatiriza abantu mu mugezi n'amazi mabi y'ibiziba ni ibintu bitizerwa abapastori icyo gihe rero kumva ngo umuzungu ababwiye ikintu ntagomba kubyubaha bacyakiranaga yombi umunsi twagombaga kubatizwa urusengero yari amaze kurusakara tutararutaha bavomeramo amazi tugiye kubatizwa dusanga amazi yakamye yari yagiye hasi mu kuzimu kubera bari bashyizemo igiheri cya sima ntibashyiramo amakaro ahita rero abitekereza ati bo reka tuzashyiremo amakaro ntacyo bitwaye ashyizemo amakaro yari kuri atubyira nka kuri nyine Nyarugenge hameze n'andi muri urwo rusengero rwa kera niko hari hameze byuzuye neza nibwo nabatijwe muri 78 nyuma naje kubwiriza ubutumwa abasore bari bafite orchestre yitwa Kimisagara Jazz mu Rwanda hari ama orchestre ngira ngo 4 orchestre yasaga naho ari orchestre ya leta yitwaga Les Impara bari bafite n'umuzika rwose ariko kubera ko bari abantu baririmba n'indirimbo z'uburyo bwinshi za politiki n'ibindi hari indi yitwa Referos hari indi za Resetade za bangabo banaririmbaga neza ari abasore bato hari indi niyo yitwa Kimisagara kuko iyo bajyaga muri ma kompetisiyo niyo rwose yarahitingaga abo basore rero mpura nabo duhuriye ahantu nari ngiye bantumiye mu munsi mukuru nimugoroba noneho mbaganiriza ibya Yesu bari bafite gitari bashaka kuririmba indirimbo za gipagani mbaganirije ibya Yesu uwitwa Paul arambwira ati ariko iwacu papa na mama na abakristo data yari umupastori
mu nkuru nziza hanyuma aza kuvayo hanyuma twara abakristo ubu nagiye muri ariko twara abakristo rero muzaze kureba ahantu gyewe nsengera uru rusengero rwa hano bugakinjiro rufite ukuntu rwa dusakaye gutya byari ibintu ni rwo rwa mbere rwa dusakaye ko nkuko mu Rwanda no mu mujyi wa Kigali hose uru rusengero but eh rumwe rwubatswe na wa muzungu uhagaze hejuru ni wo barusakaraga arya ibigori byokeje ni yego bati tuzaza ku cyumweru hageze uwo Paul nundi witwa Karekezi Emmanuel nundi witwa Jumayine mukuru wa Paul na Moshi urabazi ndabazi na nundi witwa Matayo mbese baraje icyo gihe rero nari ndemeye kubera ko nari nzwi n'abapastori ndetse ndanabyivukaga bakundaga kumbwira ngo nigishe abana icyo gihe abana ntibiga kukwabo babaga bari mu rusengero ariko hakaba hari umuntu ubacunga bazi ko ndi umuntu ukunda muzika cyane nari ntarajya muri korali ariko mbakurikira ubareba kenshi umuzika nari nara nsa naho navukiyemo wari wara nari narabaye korompi kuri bo imiririmbire yo kuririmba bavuza ingoma no gukoma mu mashyi ntabwo ubwo byazaga cyane kandi n'ubu bisa naho byankurikiranye nkunda umuzika uri tredu utarimo ibintu bifite umutuzo ufite umutuzo hanyuma rero abo basore baje Poro, Jumayine, Moshi, Matayo na Karekezi. Uko bose bari bagize iyo orchestre. Hari muhe mwaka? Muri 1978 umwaka urangira. Ubu mwari mufite nk'imyaka ingahe ugereranyije? Nari mfite ari muto yari mfite imyaka 20. 20. Nabo bari mu kigero. Muri kigero cyanjye. Keretse uwo Jumayine mu minsi ishize aherutse no kwitaba Imana yarwaye paralisi kubera kura yaherutse gupfa. Hanyuma rero bari mu kigero cyanjye ariko nyine abantu batoya burya barahura bakamacingana barahuza hanyuma dusohotse Paul ndacyabyibuka yarambwiye ati niko naho usengera nti ati kandi nabonye uri n'imbere none se ntiwabibonye ati kuvuvu nzaba umukristo wanyu ahubwo mbwira ukuntu umuntu yinjira muri iri dini nti wowe ngwino gusa ejo bundi kwa kabiri nimugoroba tuzagira amateraniro uzazi bose Paul ndabyibuka neza niwe wapfukamiye Yesu arihana arakizwa bwa mbere mbere y'abandi ariko n'abandi baje gukizwa ariko gukizwa neza kuba icyari mu gishya bose uko nababwirije bakomeje iyo nzira y'agakiza keretse uwitwa Matayo Matayo yaje kugeraho aragwa ajya mu yavuga indimi nabo yego ajya muri orchestre yitwaga Ingeri hanyuma bava hano ajya ku Gisenyi kwa kumu shora mari wari ubashinzwe yitwaga kwaje guha kwa Valence hanyuma ubu yaje kwitaba Imana ariko abandi bagumye mu nzira y'Imana barakomeza n'ubu ntabwo nabasaza Paul aranduta imyaka mike afite imyaka 65 Karekezi afite imyaka 63 Moshi turangana afite imyaka 62 hanyuma twaje no kubona abandi ba hari umukobwa dukunda cyane witwa Ansira Mukankundiye nawe yatangiye icyo gihe ntiyigeze asubira inyuma kandi ntiyigeze yinyanyagiza ntabwo yigeze aba yabaye umwiringirwa hanyuma abo bantu rero impamvu mushatse kubakubwira ni iki ni nabigishije inzira yitwa gusenga barasenga koko barabyumva bumva ibyo ari byo umunsi umwe muri iyo ntangiriro z'agakiza
narababwiye ariko nagira ngo mbarebe ariko ndashaka kuzaririmba mu rusengero ku cyumweru rwose muzaze mu ncurangire hanyuma rero bazana gitari zabo bari bakigira bari batangiye kwigira umubatizo hagataho baje ubwo orchestre yarasenyutse bafashe icyemezo cyo kuyisenya kandi ntibazayisubiremo ariko nanone bitewe nuko sinza aho bagiye gucuranga babiba za gitari zabo bazibibye bafata icyemezo bora warababwira ati nzajya mu idini rya Rushema wa musore ucuruza mu mugi niho nzajyamo hanyuma rero ari barabo ku cyumweru hageze barazana za gitari zabo turaririmba nasabye indirimbo mana nyagasani we mbese twaririmbanye nabo na Sira turangije Pastor Kayihura adusubirishamo niwe warunzi cyane bo yaratabazi mu by'ukuri hanyuma iteraniro rirangiye Kayihura arampamagara ati ariko bari abasore ko ntabazi ko nshaka kubaramutsa nuko baraza baramwegera arabafelisita nyine arababwira ati mwadutangaje nibwo bwa mbere tubonye abantu bacuranga za gitari mu rusengero ati ibyo mbizi ku Gisenyi mu ishuri rya bibiri y'abamisiyoneri nibo bavuza za gitari ati nabwo babivuza rimwe na rimwe ati ibi bintu mwabikuye ese muri abakristo ako kanya bahita batanguranwa Paul na nyuma nyine oya ntabwo turi abakristo ntiturabatizwa ariko twaje gukizwa twebwe twarimbaga muri orchestre yitwa Kimisagara ntabwo tuzayisubiramo Kayihura yabuze icyo ababwira yabuze icyo afata n'icyo areka aranezerwa tukiraho barasohoka ndacyabifite mu mutwe cyane tugeze hanze ngiye kubona mbona wa mu misiyoneri araje yaranzi kera ubundi yavugaga igiswahili n'igifaransa ariko yarazi igiswahili neza kera rero mbese hano hakora icyongereza kije vuba arambwira ati aba bantu ni wowe wabazanye ntoya baje gushaka Yesu ni Yesu niwe wabazanye urumva ariko kuko yabonye ko ari jyewe baje bakurikiye arababwira ati umva ziriya gitari ni izanyu ati hari izo batwibye ati twatiye imwe indi ni yacu ati se muzemera gukomeza kuba kujya muza Paul aratanguranwa ati tuzaza ati iri itorero ryanyu ni itorero ryiza nubwo ahita anatanguranwa ndacyabyibuka ati data yari umupastori kera mu rusengero ruri hano haruguru rwitwa Inkuru Nziza hanyuma ubu ntakiriwe arakuze none twabonye ko gukirizwa muri iri torero ari byiza hanyuma rero batangiye gufasha korali batarabatizwa kubera ko icyo gihe hari umuntu w'inshuti yanjye muri 77 wari waranjyanye muri korali Fraternite ari abagabo babiri bankuruye ariko nanjye numva mbikundira umugabo umusore umwe yari umusore yitwaga Gafigi Gerard undi yari umugabo wubatse yitwa Olivier Yakaremye we yitabye Imana baramwishe muri Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 barankurura iyo korali rero yaranyubatse cyane uwo mu misiyoneri yashakaga ikintu cy'ubusirimu mu itorero n'ububyutse bubangutse abapastori bacu bashakaga bo kwigisha cyane inzira y'agakiza ariko we yarasobanukiwe agaciro ka muzika yo mu rusengero mbese aradukurikirana njya no kureka iby'ubucuruzi bwanjye niwe wabigizemo uruhare
ati ntushobora gukorera imana neza uri mu bintu by'ubucuruzi by'ubucuruzi yara ndanibuka n'ijambo yambwiye ati arega nange ndi nk'umunyafurika ati data yakoze hano igihe kirekire yakoze igisenyi umusenyeri witwaga Agnès Tirande Martin muri za 50 ati rero jewe nzabwira representant legal tuzaguhagaze hano ubwo rero nyine nuko nguko twinjiye muri Hoziana umunsi wa mbere twacurangishije instrument z'umuriro bo bari babizobereye bakunda gukoresha instrument za ministeri yitwaga Minijenese ministeri y'urubyiruko n'imikino bari babizi umunsi wa mbere twaririmbye indirimbo mu rusengero dukoresheje instrument electrique hariya munsi y'urusengero hari abantu umuhanda wa kaburimbo niho wari ucyuzura abantu bawutambukamo bishimye ni hariya bita mu gakiriro yego noneho abantu bose abagendaga bajya Nyamirambo ntabavaga Nyamirambo bajya mu mujyi n'abanyuraga kuri ka kayira gaca ku rusengero bose bahitaga binjira mu rusengero kuko byabaye nk'ibintu bidasanzwe ubundi bacurangiraga muri hoteli Kiyovu perezida yagiye yumva ashaka kureba za orchestre bakamuzanira impara ngira ngo naho byari bigoye kuko kwinjira byabaga ari amafaranga byabaga ari amafaranga kumva sinema z'umuriro rero ni abantu mu kanya gato gusa tukiririmba gutya twagiye kubona tubona twari tumfite umukristo nawe wakijwe kera witwa Habineza Pierre ubu yarangije urugendo twagiye kubona tubona uwo mudi yakone ari gukirana nabo n'abantu mbese binjira ari ikivunge abafite udutaro abafite abaje bafite inkwi bagiye kugurisha abantu abo bantu bakera wabonaga urumva basa kukwabo ariko bafite imitima ishengabaye ifite inyota iri vide kuyuzuza ari uguhora na Yesu Kristo uwo munsi ubanza twararimbye indirimbo enye korari Hoziana korari Hoziana intebe ibi ni ibintu ushobora no kubaza n'abantu bose guhera kuri bariya ba Adolphe icyo gihe bari nabo barabatijwe n'abagore babo intebe twicaragaho mu rusengero rwa rundi rwa mbere zari nk'eshanu range eshanu gutyo kandi uzi zari zigeze nko kuri range nka 20 twari bake uwo munsi urusengero rwaruzuye abandi bahagarara mu miryango kubera ko baduhaye indirimbo hagati y'enye n'eshanu imiteraniro mbese abapasiteri twari dufite umupasiteri witwaga Serushoki na Kayihura n'undi witwaga Mbuzi Kongera Boniface n'abandi hari n'umuvugizi abo bose rero uwo munsi bari bahari noneho babaye nk'abasinze umunezero noneho bati ntitwitwaga Hoziana n'icyo gihe twitwaga korari gusa korari yacu ntazina noneho nyuma twaje kwitwa korari a kubera ko hari indi yitwa Cyahafi iriya yitwa Baraka hanyuma no hari indi ahubwo yaje kwimukira igikondo hano mbere yuko Baraka isigara ari Baraka iyo ikitwa B twebwe tukitwa A hanyuma haba umwigisha sinibuka ibyo yigishije ariko mu by'ukuri abantu bakozweho bahamagaye abaza kwihana kubera n'ubuturage n'ibintu kutamenya ibintu kureba ibintu babonye bwa mbere batibazaga abantu biryoshye abantu baza birukanka nibwo bwa mbere bari babonye abantu twari tuzi ko minisitiri ariwe wambara karuvati tukaba tuzi ko ndetse kubona rero abantu bari hariya kuri aritari bambaye karuvati bigisha ibya Yesu byari bifite agaciro
uwo munsi kuva kuri uwo munsi rusengero rwuzuye muzabibaze mwese abareba iki kiganiro muzabibaze abantu bose barabizi kubera ko jyewe n'abagari ibintu ndimo narabikurikiye na n'ubu ndacyabifite bose buzuye urusengero abandi bahagarara mu madirishya abandi bahagarara mu miryango kuva uwo munsi urusengero rwa DPR Nyarugenge rwahoraga rwuzuye kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri mu kwezi kwa gatatu ubwo iki cyorezo cyo kwirinda coronavirus COVID-19 cyaje yemwe nawe wa mbere umuhamya bari bacyuzura ntibongeye gusubira inyuma ukundi aha ndacyabwira bene data mwese kuba mu buzima bwo kuba umwiringirwa hariho n'igihe bizagusaba ikiguzi ariko uzemera ugitange kuko n'ubu umwiringirwa abantu bazakunyuraho n'ubu umwiringirwa uzabikiraro abantu bose bazakunyuraho bazahura na Yesu uzatangara n'uzajya uhura n'abantu wigendera gusa bakajya bakubwira bati oh ni wowe wangejeje kugakiza yego se wowe uzaba warakabagejejeho ahubwo wabaye ikiraro waberetse inzira waberetse inzira ni Yesu ukiza yego koko ni Yesu ukiza ariko byuba umwiringirwa mu bintu iyo biva bikagera dushobora kudakiranuka hato na hato ariko dushobora kuba biringirwa kandi buryo uri umwiringirwa no gukiranuka ga urabishobora ibyo udashoboye Imana ikabyishobora ubwayo nuko nguko abo basore rero baraza baba muri korali nta handi keretse jyewe waje gusengerwa kuba umudiyakoni hanyuma nari mbitse n'ijambo ry'uko bazanyohereza mu ishuri rya Bibiliya nabyo kandi narabitegereje igihe kinini traje tuhasoreze dusubiye inyuma gatoya Pastor Rushema muri korali mwavuze ko ari ubwo mwari mucuranze bwa mbere mbere yaho baririmbaga n'amajwi gusa n'ingoma no kuvuga ngo nabwo uwo munsi nibwo bumvise gitari zivuzwa umuziki mu rusengero uvuzwa baririmbyi ikindi cya kabiri ko mwaririmbanye ku cyumweru mwari mwakoze imyitozo icyo twakwita repetition cyangwa mwagendeye mu munyenga w'umuziki kuri icyo cyumweru nagiye kubareba dukora aka repetition k'indirimbo nari nahimbye impano yo guhimba indirimbo yari yaraje k'indirimbo nari nahimbye y'umunsi wa Pentecote hanyuma twakoze repetition nka gatatu nyuma nyine indirimbo bayifata mu mutwe nyigisha nasira ku cyumweru rero turayiririmba twari twakoze repetition ikindi warumbajije ikindi ni iki umunsi mu mucuranga wari wo munsi wa mbere korali nayo ubwayo yumvise umuziki no umunsi ducurangisha umunsi ducuranga jyewe na ba Paul mucurangana na instrument z'umuriro nibwo bwa mbere bari babyumvise nibwo bwa mbere hari undi munsi dutaha urusengero hari korali yigeze kuva iriya mu Mutara ahari urusengero rwacu yari yatumiye yari korali yari irimo bene data b'abarundi bari impunzi yacurangishaga za gitari zonyine gusa ari ku munsi wo kumva instrument z'umuriro nuwo nguwo ibyo bikoresha umuzungu yari yaguze turabiyarabizana azana no mu missionnaire mugenzi we wari ushinzwe studio ya DPR witwaga Roland barabi abaporo bari babizi nyine kubicomeka ariko abo bazungu nyine baraje barabicomeka kandi twagombaga kububaha hanyuma rero abazungu bombi baraje babiri babicomeka hariya mu rusengero Refi we yari azi no gucuranga gitari aracuranga ba Paul bagiyeho
bacuranga mu buryo bwacu bwa Kinyafrika. Ya arizirwa. Ati ku cyumweru ejo hari kwa gatandatu ndabyibuka. Ejo muzabicuranga. Mana nyagasani. Mbese burya Imana igira inzira zihariye. Nibwo bwa mbere rero bari babyumvise. Nabo muri korali nibwo bwa mbere bari bumvise instruments z'umuriro bacuranga ari kuko yari yazanye na za microphone. Enye n'amaguru ya microphone ane n'akantu ka kamiseri gato zicometseho ariko bakanconnecta muri ampli ya twayitaga ngo hash ndacyayibuka yari ifite impuza nyinshi entre nyinshi noneho hari ahandi bacomeka umugozi uvuye muri mixeri akaraka mixeri gato cyane kadafite n'imbaraga ariko icyo gihe byari bitangaza hanyuma muri korali noneho Rushema agezemo agize uruhare rwo kuba hari abandi basore mu kigero cye bakijijwe ariko noneho bibumugisha ko bakijijwe ariko banazanya impano yo gucuranga bituma haba impinduka mu rusengero ndetse no muri korali binjiramo impano yo guhimba indirimbo yo yaje gute wari uyisanganywe wayihawe n'Imana ugeze muri korali Hoziyana byagenze bite mu byukuri aho na guhimba indirimbo natangiye guhimba indirimbo muri korali yitwa La Fraternité niho natangiye kwigisha hanyuma byagiye biza byatewe n'ibintu bibiri uko numva mbyibuka nkwirariyeho nakubwira ngo hari aho Imana yampereye iyo mpano ntaho rwose pe ahubwo hari imyaka 77 nabaye nafashe umwanya wo gusenga birambuye burya rero iyo usenga cyane ukagira umwanya wo kwiriza ubusa ukagira umwanya wo gusenga bisanzwe urya ariko ukabikora cyane no mu bwonko bwawe haroga no mu mwuka wawe esprit gumva Imana ihura nawe naho nagiye ngira mu Kinyarwanda tuvuga iki impumeko y'Imana nagiye ngira inspiration ngira mu ndimi z'amahanga niho bivuga kumva nagi gusenga no si ntabwo nzi ubundi icyampa uburyo bwo kumenya kuvuga umwuka wera umubatizo w'umwuka wera kubera ko byose byabomotse maze kubatizwa mu mwuka wera menya gutandukanya umuzika w'idini n'ibintu byo gushyira ibintu ku murongo no gutondekanya menya kubitandukanya n'uburyo bw'imiririmbire iturutse ku Mana burya kuririmba impano y'umuzika ni impano karemano ni talanto uhabwa ariko uruhare runini umuzika no gusigwa iyo udasizwe indirimbo zawe zishobora kuza zumye kandi indirimbo zawe iyo ubana n'Imana neza ufite umwuka umubatizo w'umwuka wera uko nkunda kuvuga ufite aho wahuriye nawe araza keyura ibintu byinshi agasigaza mu ndirimbo nkunda kuvuga ngo indirimbo zihumura indirimbo zihumura murumva ikinyuranyo cyo kuvumura yego nta handi biva bituruka uko nabyitegereje iyo ukunda kubana n'Imana neza kenshi mu masengesho ugira inspiration na ubundi naho nakuye ubuhimbyi bw'indirimbo ziramba icyo ni kimwe ariko icya kabiri burya ariga ibintu byose ni magirirane iyo nakunze kuvuga ijambo kuba umwiringirwa bigirana
isano ya hafi no gukiranuka iyo uhim indirimbo uzahimba zizaba nziza kubera ko zituruka no mu magambo meza zituruka no kubana n'abantu amahoro muri iyo myaka ya kera ikintu nitegereje twakundwaga n'abakobwa cyane ariko n'Imana ubwayo irabizi ko tizigera imbaza yuko nigeze nkora kwibere ry'umukobwa izabimba nayo irabizi ko utazabimbaza kuko ntabikoze ufite birumvikana ndetse umufasha wanjye twubakanye hari ibintu rero Imana igenderaho uko wiga kuyishaka niko igenda ikwiyereka nk'inyangamugayo niko ijambo twita gukiranuka niko igenda ikwiyereka nk'intungane uko ubona ubwami bwa Yesu ari ubwami bw'intungane ni nako nawe ukenera kuba intungane uko ukenera kuba intungane niko ibyiguhaye nguha abantu bigomba kuba bitungaye twabigiremo ingorane attention twabikeneyemo kubera gusenga abandi naho amashuri aziye hari amashuri abantu bigagamo hari ishuri ryitwaga Pakope hano ku Muhima nashoboraga kurijyamo nkika hari ishuri hari amashuri y'abaporoso hariya aho bita ku giporoso nashobora kujya mu nkika ariko kubera ko nahugiye mu gushakashaka indirimbo ziturutse mu mutima w'Imana byansabye ikiguzi kwigomwa ntuzigere na rimwe uhimba indirimbo ngo ujye kuzitanga utazisengeye ibi mbabwira ni ukuri nange nicyo kintu kimba no mu bwonko kugira gutya ngahimba indirimbo nkazajya kuyigisha korari ntarabajije Yesu ibyo ndirimbo sinyabikora kugira gutya ngahimba indirimbo nkazafata inzira nkajya muri studio nkayishyira mu byuma ikazasohoka ntazi ngo ese iyi ndirimbo urayitekerezaho iki mwami wanjye hari givuye mu mutima umeze ute ibyo byose bifatanyiriza hamwe kuguha indirimbo zinoze kandi nawe uzarebe Dominique iyo uhimba indirimbo hari ikintu upfa na Yesu wumva yego iraza ariko ukajya wumva hari uruhande yumye haraho itageze gusenga Imana no kuba umwizerwa ku Mana no ku bantu nibyo iyo batirwa mu mwuka wera nibyo bituma inspiration iba parfait iba nyayo indirimbo himbye zikambukiranya imyaka myinshi hanyuma rero wenda sinavuga iby'uko nyuma itoro ryagiye rimpa amahugurwa menshi hariho n'igihe nari ngiye kujya mu Bufaransa kubera ko hari umupastori wazanye n'abandi bantu n'abandi barimo bigishaga muri kaminuza i Paris ariko bari bafite ishuri n'urusengero ahantu hitwa i Bordeaux banjyana icyangugu baraduhugura bamaze kuduhugura bo ubwabo uwo mwarimu yari umuhanga yari afite doktora muri muzika akaba umukristo mwiza aravuga atumva rero ati mu bantu nabonye ati nabonye uriya mugabo ase witwa ndi baramubwira bati yitwa Rushema ati uriya mugabo niwe uzaza iwacu tuzakora byose azaza iwacu yiga imyaka itatu umuzika nagaruka azagirira akamaro itorero bakurikije uko bakubonaga n'impano mu by'ukuri
nifuzaga kuva kera nifuzaga kwiga hanyuma ariko byarangiye ntagiye burayi ibyo ni classeri bibitse muri classeri yange kandi nti byaje kumbabaza birumvikana mbonye ukabyakira ariko narabyakiriye hanyuma rero umuzika mwiza uturuka kububana n'Imana neza hari ikindi buri ntababwiye jyeweho ndakirata kubera ko nakibwiwe n'umuntu nawe akirata mama yarazi umurongo umwe wo muri Bibiliya ariko hanyuma nigeze hanyuma amaze gukizwa no mu yindi myaka nasomye Bibiliya cyane imirongo inyuranye ariko hari umwanditsi hari umubwiriza butumwa mwiza n'umupastori witwaga Oswald Smith yanditse igitabo avuga ngo umuntu ukoreshwa n'Imana rimwe nigeze kugisoma nsomaho yavugaga ukuntu amaze gusoma Bibiliya inshuro 50 atarengaho n'umurongo n'umwe akaba atarigeze na rimwe gusiba gusoma Bibiliya no akaba yarasibye gusoma Bibiliya umunsi umwe gusa arwaye ako gatabo nagasomye ndimo njya iwacu ndi muri bisi mpita niyemeza ndi muri bisi ndavuga nti kuva ubu ngiye gusoma Bibiliya nk'uyu mupastori umupastori w'umunyakanada ubu yagiye mu ijuru yagiye yitabye Imana ashaje cyane ntangira gusoma Bibiliya mu 1984 jyewe ntabwo ndi nka Oswald nshobora kuba hari iminsi ariko nyibaze neza ntekereza ko itarenga iminsi 5 cyangwa 10 kubera ko ni ikintu cyamajije kumfata najyaga nibwira ko nzasoma Bibiliya noneho nkayifata mu mutwe siko byagenze uko ahubwo gusoma Bibiliya uko nyirangije jyewe mfite uburyo bwanjye nihariye mpera ku ijambo rya mbere mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi nkagenda nta n'inyuguti nimwe nsiga kugeza kuri amen ngwino umwami Yesu mu gitabo cy'ibyahishuwe inyuguti zose mu kinyarwanda uko ari 3,500,000 zose ndazisoma nkarangiza nkongera ngatangira ikintu rero cya mbere gishya ni uburyo gusoma Bibiliya ahubwo byankuriye biranindyohera numva ni ibintu bigenda bindyohera bindyohera n'ubu sindabihaka indirimbo iyo ziva kenshi mu magambo ya Bibiliya ziraryoha byanze bikunze ziraryoha umuntu umukristo umudirija umuramyi umuntu uhimba indirimbo adasoma ijambo ry'Imana oya ni ibintu bidahura rwose ni ibintu bidahura pe gusenga Imana ukaba umwiringirwa ukaba mu ijambo ryayo biba bivuyemo bya bindi byose kubana n'abantu amahoro gushaka ko wamenya iby'umwami mushima ariko byagera kuri muzika ni ibintu ugomba kuba ufatanije ibyo nibyo bizana inspirasiyo indirimbo zawe zituruke mu mutima wuzuye amasengesho wuzuye kuba umwizerwa umwiringirwa kandi wuzuye ijambo ry'Imana rishyitse ibyo nibyo bituma indirimbo ziramba n'abazaguturukaho bakajya bazishaka n'igihe uzaba udahari igicucu cyawe bakajya bakibaza ngo ariko za ndirimbo nizigaruke twumve uyu munsi wa none Billy Graham ntawuhari ariko indirimbo ye ya 366 jye mpisemo Yesu na n'uyu munsi abanyamerika barayiririmba
kubera ko marira ariyo maranga mutima yabo ugahita ubona imana kuguwo muntu wa wahimbye indirimbo ivuye mu mutima w'imana Pastor turagenda tugana ku musozo n'ubuhamya burebura ariko buryoshye ku buryo uko ugenda wigira imbere ni ku buryohe bugenda buze hari indirimbo mwagiye mukora cyangwa se mwagiye mwandika nyinshi wenda inyinshi cyane zizwi muri korali Hoziana ngira ngo harimo iyitwa mbese izina ryanditswe mu gitabo turagutegereje hari izindi zitwa gitare we abantu bamenyeho rushema cyane ayitera yitwa tugumane n'izindi zitandukanye mbere yuko tuzijyaho wenda nk'umuntu rimwe indirimbo ya mbere rushema yahimbye yitwa ngo iki hari mu uhe mwaka hanyuma tubone tugiye kandi ni natagire ku ndirimbo ivuga ngo nyobora inzira ngira ngo hari ni nko muri 77 nyobora inzira izangeza mu rurembo rw'ijuru Siyoni ni wabatangiye urugendo bazahererwayo gakondo nayigishije korali ariko nyine nta nubwo twigeze tuyishyira ku mizingo icyo gihe muririmba bwa mbere nakoreka tukavugeho muri korali ukabigisha indirimbo yawe hari gihe umuhimbyi ahimba indirimbo ariko wayigisha abaririmbyi ukumva ntabwo bari kugera ahantu wowe wifuza bitewe nuko wayiyumvagamo mu ndirimbo zose wagiye wigisha korali Hoziana wabayemo ukurikije ubutumwa n'uburyo zifite imbaraga kugeza muri iki gihe muri icyo gihe wumvaga bazigeza ku rwego wumva wifuza wumva kwase nkubwije ukuri igisubizo ni oya kuki burya hari uburyo ibintu biguturutsemo hari ukuntu ubyumva hari ukuntu ubyumva kubera twagiye tugira abaririmbyi benshi bakijijwe neza pepepepe bakijijwe neza ariko twagiye tugira n'abandi burukozasoni badakijijwe neza batubaha Imana ahubwo icyantangazaga kera haraba Imana yajyaga ibwira iti wowe nzakugira kabarore kandi narabibonye ibivuga no hanyuma hashize igihe koko ibagira akabarore areka burya si kenshi urukungu rutandukana n'amasaka si kenshi ibirura intama zitandukana n'ibirura si kenshi cyane ahubwo ikiba gikenewe ni iki nuko intama zikwiriye kuba hafi y'umushumba agahora ashaka uko yirukana ibirura byanze bikunze twagiye tubona abantu baza bakabatizwa ndetse bakavuga ko bakirijwe ariko badakirijwe ni ikintu kibabaza kubona utangirana n'umuntu umurimo Imana ikaguha amasezerano muri kumwe nawe ikayamuha ariko ikanavuga iti wowe uramenye igihe kizagera unyihakane ariko wazajya kubona ukabona bya bindi Imana yamuvuzeho muri kumwe bibayeho ntiyitwararitse ngo wenda ntiyitwararitse ntiyigeze aho iby'Imana agaciro buriya ntimuzangaye nimukunda kuvuga agiye kumva mvuga amazina y'abantu bisanzwe hari abantu bo kwizerwa nagutumaho nakubwira nti genda kuri uriya naka icyo muvuga no bari cyuzakurikiza nagwa birugero kuri mwene data Bernard hari umugabo n'umugore we n'abantu
banduhuye umutima cyane uwo mugabo witwa mwene data Adolf Adolf ngorore turasengana numuntu warinze ubwami bw'Imana kuva ari umwana muto turana ndamurutu mwakumi kuva ari umwana muto n'umugore we aba bantu barinze ubugingo bwabo bera imbuto none barimo barasazira mu murimo w'Imana batiyandushe muri Hoziyana rero hariho nabandi twagiye tubona yo barangije umurimo w'Imana mu buryo bubabaje ntibanawurangije ahubwo bawukojeje isoni bakiriho n'uyu munsi baracyariho abo jyewe ndimo nkubwira baracyariho bene data mwese abakurikiye iki kiganiro ntimugakerense ntimukabe mu buryo indirimbo ni ibyo kurya by'Imana indirimbo z'amashimwe indirimbo ziramya ni ibyo kurya by'Imana uramenye ntukabikora ubifatanije n'ibyaha iyo ubikora ubifatanije n'ibyaha ukurura umuvumo mu buzima bwawe ugakurura umuvumo mu rugo rwawe ugakurura umuvumo mu bagukomokaho ukazakurura n'umuvumo muri komunote ubamo ni ikintu cyangombwa rero kwitwararika mu buzima bw'ikiranuka niba wibuka neza umubare w'indirimbo wahimbye zabizoyigije kuri ari Hoziyana niza abandi no gutaka ku mubare ko vuguti ni hagati y'izi nize ni nkizingana gute ni nkuhe mubare uko ntekereza zigeze nko kuri 500 cyangwa bo zishobora kuba zirenze 500 nigishije indirimbo nyinshi Hoziyana burya sinayigishije indirimbo nyinshi nshobora kuba narabigishe nk'indirimbo nk'150 gusa hari ga hari n'izindi hari nk'izo tutanditse mu gitabo hari izo tutashyize mu migozi mu masede n'amakasete ariko izo maze guhimba zose hamwe n'izanjye yego zirenze indirimbo 500 hari indirimbo muri zose ukunda ku buryo niyo umuntu yaba yiririmba igukora ku mutima kurusha izindi iyo ndirimbo ni iyi yewe muzona nkunda indirimbo muzona himbye nkunda hariyo nkunda imwe numva mbese hari n'indi imwe nahinduye amagambo ariko ijwi nari kuyahandi tubyire nk'eshatu wenda hariyo nahimbye ivuga ngo uraho wa mugabo we ese nyaguhimbazwa mbese amaboko yawe ari hehe shiraho gato ya twumve ari gi abantu bavamo amagambo uraho wa mugabo we uraho wa mugabo we senyaguhimbazwa mbese amaboko yawe ari hehe nayibutse ni indirimbo ya kera nayo iyo niyo ya mbere indi ni iriya ndirimbo ivuga ngo gitare we gitare ya nanubu ariko ndavuga iby'ubu cyane yego kuko nyihimba ntabwo nari nzi ko ivanzemo ahari n'ubuhanuzi ku ruhande runaka mbese numva ubuhanuzi bwa Yesaya burandemesha umunsi umwe tuzaba turi mu ijuru twe gutinya ibyadutinyishaga hano mu isi iriya ndirimbo ya gitare keretse dufite umwanya urambuye nka bwagishe indi ndirimbo numva nkunda cyane ese yewe ese buriya tugumane yo wajye muzona himbye tugumane nayo iramfata cyane mfasha n'abandi benshi ariko hari n'indi ndirimbo nanditse amagambo ariko nkurikije uko nayumvise niba icyongereza cyanjye kitari gike indirimbo
ivango umuhamagaro wawe nawemeye wa munsi nihanye ibyaha byanjye aho narebye mu gitabo nishyiriyemo amagambo nge bageza kubisanisha ariko nayo inkora ku mutima umuhamagaro wawe nawemeye wa munsi nihanye ibyaha byanjye wantoreye kubikitegerereza n'indi nayo ngira ngo nazigishirije Hoziyana hafi igihe kimwe yitwa ngo naguzwa amaraso y'intama ashobuzwa imbabazi zayo naguzwa amaraso y'intama shunguzwa imbabazi zayo Yesu nyirizina ryiza ngira ngo biratangaje muri nyinshi navuga n'izindi nyinshi muri izo ndirimbo zose n'izindi wenda utakwibuka kuko imyaka imaze kuba myinshi reka dusoreze kuri iki kintu kivuga ngo mbere yuko tugera kwakira umuhamagaro wo guhinduka umushumba w'itorero noneho mbere yuko tukigeraho tubanze tuvuge ngo mu rugendo rw'imyaka myinshi ukorera Imana ukihangana ukarinda ubuhamya n'ibindi tutamenye nawe ubwawe ushobora kuba wibuka wenda tutabonye umwanya wo kuvuga kuko ubuhamya ni burebure umwana w'urubyiruko ukiri mu nzu y'Imana yaba ari umuririmbyi yaba kuri indi mirimo itandukanye ariko akaba bikora gononwa wenda kubera ko yasunitswe n'ababyeyi kuzamo niki yakwigira kuri rushema mu ntero nk'ebyiri kugira ngo akunde inzu y'Imana ye kubikora gononwa icyo namubwira cyangwa icyo yakwigira kuri Pastor Rushema ni cya kindi navuze kare ni ibyo maze kwitegereza komatana n'agakiza ka Yesu ugakizwa ku buryo nubwo abisi bose bakwihakana Yesu we wagumaho bitera umutwe mwiza harimo ubugingo buhoraho harimo kubicyare mu gishya harimo kuba umuntu Imana izacura ikakunyuza mu bintu biguhinyuza ukanga ukayihamya komatana na Yesu kagumana nawe bitera umutwe mwiza gusuzugura ibya Yesu ugasuzugura gakiza k'Imana ukanga Imana ugakerensa ibyayo bitera umwaku bana banje muhurikiye murumva icyo ni ikinyarwanda mvuze murumva kugira umutwe mwiza ibyo ari byo kandi murumva kugira umwaku icyari cyo erega ntibakababeshye iyi si izashira kandi iyi si mbabwire nta n'uwabimpinyuza ngo mukundire iyi si hari igihe kigiye kuza kibe vuga kibe kera hari igihe kigiye kuza wa mwuka wera nahoze mbabwira akayivamo ajyanye n'abazumva impanda ya Kristo iyi si zasigara atari yo kwifuzwa kubera ko yemwe bana bato yemwe rubyiruko abantu bazasigara muri iyi si bazifuza urupfu barubure iyi si izahinduka ikintu kizaba babaza kandi twarababwiye ngo muhungire kuri Yesu Kristo bigishoboka ariko kizaba babaza mubabare ku buryo mutazabonaho muhungira abagabo bazafata abagore babo bababaza aho abana babyaye bagiye naho muganga yabashyize ntibazashobora kuhasobanura kuko bazaba bumvise ijwi ry'impanda iyi si tuzayivamo abagore bazavuza induru babonye abagabo babaseguraga bari babatunze babasize bayobewe irengero ryabo abaderevu b'indege n'abandi bantu
bazava kuri tablo do control itwara indege bumva ijwi ry'impanda indege zizakora impanuka uwo munsi mwisi yose isi zabigushije cyane abakristo bazaza basanga abapastori babo batumvise impanda bazabafata mu majosi babakubita inshyi bababwira bati niki cyatumye mutatubwiza ukuri yuko dukwiriye gushaka agakiza ka Yesu tugakizwa tukaba abana b'Imana kubera ko bahisemo kwicecekera bana banjye mushake agakiza ka Yesu bigishoboka ko kabonwa dore mu migani 22 uko havuga I uyu murongo ndawubwira ababyeyi babyeyi mufite abana babasore b'inkumi abana batonu rubyiruko dore cyo ukwiye gukora menyereza umwana inzira akwiriye kunyuramo azarinda asaza atarayivamo babyeyi nimubifura mwubahuke n'ababana banyu ibi mbabwira nanjye hari ubwo byanshikiye ariko naje gusanga kubamenyereza inzira y'Imana bibafitiye umumaro munini mujye mubamenyereza inzira y'Imana mubaganirire ijambo ry'Imana mubigishe gusenga nimubikora baza mukabona barabitangiye bazarinda basaza iyi nzira y'agakiza batarayivamo kukugaruka kwa Yesu ntibazakorwa n'isoni nanone twongere dusome imigani ibice 23 umurongo wa 15 ari naho turangiriza dore haranditse ngo mwana wanjye umutima wawe nugira ubwenge uwanje nawo uzanezerwa ngira ngo naho nageza Imana ibaho umugisha amen pastor reka dusoze mwakoze cyane yego mwakoze kutwakira twaryohewe tumirewe neza isezerano ryo kuhinduka umushumba ukaba pasiteri twari tukumenyere muri korari Hoziyana waritegereje igihe kingana iki nko mu murongo nk'umwe gusa hanyuma dusoze kugira ngo abantu bige no gutegereza isezerano inyungu zirimo naritegereje imyaka 35 kuva ku munsi ndavuga kuva ku munsi na birose no kuva ku munsi umuntu yandebye gutya akantungurutoke ati kandi wowe uzaba pasiteri ngwino nkujyane no mu biro by'umushumba wacu nabibabwiye witwa Munyabarabibariste hashize imyaka 35 hari n'igihe byagezaho hari igihe byagezaho ndanashidikanye hari igihe nibajije nari kubaza bya bindi bitari byo cyangwa se ni ibitekerezo byanjye cyangwa se namaranga umutima wanjye kuko kera kuba pasiteri byari agaciro kanini yego hanyuma rero ikintu cyantangazaga nuko igihe nabitekerezaga gutyo najyaga kubona nkabona Imana inzaniye nk'akantu k'akamenyetso kanyereka ko bya bintu biracyahari ngaceceka buryo abantu babika byinshi mu mitima hanyuma rero igihe cyarageze kubera ko ubu turarangije ariko ubundi isezerano ryo kuba pasiteri twarikorera n'ikindi kiganiro cyihariye igihe cyarageze ikintu cyantangaje cyaje ryaje mu bintu nanjye ntatekerezaga numva mfite akanyamuneza iyo numva mu mutima wanjye ntekereza ko ubu pasiteri ntabuguzi numva mfite akanyamuneza iyo numva
mu mutima wanje nta mutima undega niyo ntekereje inzira byanyuzemo numva nshima Imana nari nisezerano nari maranye imyaka 35 icyo ndangirijeho rero ni igihe kimwe nabwiye Imana ndimo nsenga imbwirambwira ngo bya bintu kabira cyahari ndayibwira nti yewe ntuzavyeho rero ma ndashaje ntakiyo rero nti ntakuzakunkuraho si nkuko ntajya mukunywa inzoga nkuko ntajya gusambana nkuko ntajya kugambana ni nako nawe ntakuvaho ibyo uhora umbwira uzabyihorere narabitegereje narabivuze ntacyo tuzapfa nawe mwami Yesu hari waruzi ko hari amasengesho benayo uganira n'Imana ukayibwiza ukuri nka kwa kundi Mose yayibwiye ati mva nutajyana natwe umbwire fata igitabo cyawe usibe rero nahe nigeze kuyibwira ariko Imana ikagimbwira ati nyamara biracyahari aho rero niho nayibwiye nti umva have ndabizi byihorere mana umuntu ntacyo tuzapfa ngiye kubona mbona igihe cyagezegere ntabitekerezaga mbona umuntu araje abaye inkoni narakangutse hari mu nzozi ndakanguka aranambwira aterega cyagihe niki nabonye umuntu sinamurebye mu maso nabonye ukuboko kuza kwiza kuma inkoni arambwira ati ese waruzi ko cyagihe hari iki Imana nikubwira ikintu kandi mwese abatureba ntimubabazwe n'uko nakunze kubabwira ijambo ryitwa kuba umwizerwa ntimubabazwe n'uko nakunze kubabwira ijambo ryitwa kuba umwiringirwa arega buriya nzi icyo nababwiraga si ukurondogora nzi icyo nababwiraga kuba umwizerwa ku Mana kuba umwizerwa ku bantu bigufungurira imiryango Imana rero yakinguye imiryango nta muntu unyuzeho ahubwo abantu bicaye niba bari benshi niba bari bake ariko hari muri bo hari wavuze ati ariko yemwe nimuhamagare Rushema tumuhe inshingano tumuhe inkoni uwo muntu ara yarabajije undi muntu ariko munangirira imbabazi muvuga izina nta kibazo uwo muntu yabwiye umugabo inshuti yanjye ndamukunda uwo muntu nkunda yitwa Zigira inshuti Michel nawe ni umupastori umuntu yaramubajije ati ariko mu bantu utekereza ababizerwa wumva twashyira ku rutonde rw'abasengerwa ariko abagabo babiringirwa ubanza ataravuze iryo jambo ngo babiringirwa abagabo batari interenganya igihe kiragira barampamagara ingorane kubera ko iyo Imana ikora mu gihe cyayo ntawe ubasha kuyibuza ingorane nari naragize z'impamvu nyinshi zitandukanye abantu baravugaga bati ariko se umuririmbyi se ibyo ngi umuririmbyi ntiyashobora kuba pasiteri iyi Imana ikora mu gihe cyayo nta muntu ubasha kuyibuza murakoze nta muntu ubasha kuyibuza pasiteri Imana iguha umugisha kandi iherezo ryiza amen ntekereza ko jyewe mfatanije n'abadukurikiye nibyo tukwifurije amen kandi ibi bintu nizera ko bizagirira umumaro urubyiruko rukiri mu nzu y'Imana rurasa n'abaseta ibirenge bamenye ko harimo inyungu nyinshi zo gukorera Imana ndetse no gutinda mu nzu y'Imana n'umutima wawe wose birafasha kandi abatarakizwa bakiri hanze bashobora kubibona bataremere umwami n'umukiza bamwemere kuko kumwemera ni igishoro cyiza no kwiteganyiriza kandi neza Pastor
soza usengera aba bantu. Aba bantu hari umuntu watangiranye natwe usoje iki kiganiro arifuza ko umwaturaho umugisha uwumva afite intege nke imbaraga ziri kugabanuka mu murimo w'Imana urimo yongere yumva imbaraga ne wa wundi ubibonye bwa mbere akaba yumva ryohewe no gukunda Imana ndetse no kwikorera agira imbaraga zo kuba mu nzu y'Imana hanyuma dusoze reka rero ndasabe dusenye Imana abafite abambaye ingofero zitari zimpamvu wenda zidini nimuzikuremo twubahe Imana Mwami wacu Yesu Kristo nyiricyubahiro tugushimiye uyu mwanya iki kiganiro mwene data uyu nguyu wagikurikiye mushiki wanjye wagikurikiye abana banjye bo buryo bwose bagikurikiye ndasenze kugira ngo ubegere wegere buri muntu wese kandi ari umukristo ukicijwe aya magambo yo muri iki kiganiro amusubize mu intege nshya ari umukristo udakijijwe aya magambo amusubizemo intege nshya amukomeze ari umuntu udakijijwe utita kuyoboka Imana utanubaha Imana mwami ndamusabiye ndamusengeye kubera ko tuzi bigiye kuba yuko umunsi impande izabimaze kuvuga isi zagushishyano kandi zaba yubikiriwe no kurimbuka kwiteka ryose ndasenze kugira ngo uyu muvandimwe uyu muntu uyu musore uyu mukobwa uyu mwana muto bakurikiye iki kiganiro ntihazagire numwe urimbuka niba habwa agakiza kawe Yesu niba habwa ubugingo Mwuka wera we ndakwinginze uri umujyanama mwiza uri inshuti yo kwizerwa uri umujyanama utuvugira kandi utwereka uko twagera kukunezeza Imana ku rugero rw'igihagararo cya Kristo genderera buri muntu wese mwuka wera hura n'umuntu wese warebye iki kiganiro turagushimiye nsenge abantu bose aho bari ku isi bareba iki kiganiro kizabasubizemo intege nshya urakoze nyakubahwa Imana umugaragu wawe uri gukora iyi serivisi mwami ndamusengeye kugira ngo umwagure kandi umurimo uzagende neza ibikenewe byose kugira ngo iyi ministeri iza ibe nini izaguke ubizane hakenewe imbaraga zawe hakenewe umwuka wawe wera uzana igikundiro mu murimo w'Imana hakenewe amafaranga hakenewe ibikoresho hakenewe nibindi ahari hazabije hazakenera ibiro byo gukoreramo n'ibikoresho byabyo byose ndasenze kugira ngo biboneke muri uyu murimo mwami kandi Dominique umuhe igikundiro ku bantu bose azajya yegera tuzi byinshi ibyo abantu banga gutanga ubuhamya bwabo ibyo abantu banga kujya kuri ubu buryo bwivuga butumwa bakabyanga nta mpamvu ibibateye kubera kwifuza indonke ariko nsobanukiwe ko yari umurimo wawe data kandi nsobanukiwe ko uyu mugaragu wawe ari umurimo wawe arimo nuko muhe ibyo akeneye byose kugira ngo uyu murimo ushobore kandi impamvu kwiriye kumuha igikundiro n'ukugira ngo haboneke abasore n'inkumi abana bato abagabo n'abagore baza ku birenge byawe Yesu bakagupfukamira umunsi tuzaba turi kumurika imirimo Dominique azerekane abo yafashije kugera ku gakiza kawe binyuze muri uyu murimo muri iyi ministeri ndagushimye kuko uri Imana yo kwizerwa
umuhumugisha kuri buri kimwe cyose kandi impamvu iyi ariyo yose yaturu aho yaturuka hose yabiturutse ku badayimoni na satani yabiturutse ku bantu bashobora gusuzugura uyu murimo iyo impamvu iyi ariyo yose yatuma uyu murimo utajya imbere tuyikubitishije umusaraba wa Yesu amaraso ya Yesu abe kuri uyu murimo ubwiza n'icyubahiro bibe ku mugaragu wawe ariko nanone bibe kuri uyu murimo kandi umuhe nibindi tutasengera wenda hano we biri mu mutima we ubimuzanire Imana ushimwe kuri Imana yumva amasengesho ndagushimye nanone Kristo dusenze Imana data mu izina ryawe ryera amen.